Bamwita Gacuma. Gacuma ni umureba witeretse, wijanditse. Ariko se Gacuma, ni iki kinyuze muri ekipa ya Rayon Sports kweli? Nanjye ubwanjye kubishakisha nta kibuze. Fata umfasha rwose. Ukuntu bigenze. Twegeye sound, uyikure neza Yewe cyane. Ntabwo nakirirwa ngira. Mfite abakinnyi beza, mfite n'umutoza mwiza. Ni uko abakinnyi banjye batari bamenyerana, ariko pe, iyi ntsinzi, uku gutsindwa, nta muntu nabishyiraho. Nta muntu wabishyiraho. Umuzamu tugende yakoze amakosa, ariko anakoze. Ntabwo mwamurebye nabi. Muri football bibaho. Afande yarakaye Muri cyane. football Ati, bibaho. abantu batsinzwe. Yego, yego, tujyana tuganira Muri gake gake. football bibaho gutsinda no gutsindwa. Njye nemeye ko APR yatsinze. Yakurushije. Yandushije. APR yarushije Rayon. Rwose. Uyu ni umurera, arabyemeye. Oya, ariko Yewe ndabyemeye. ni ibintu bigaragara. Njye ni None se umusportif, tujye ntabwo twaba ndi kwemera ibyo babandi. twarebye, twaba tubaye injiji. Niba ibintu byabaye birahari, ekipi iri weak, sibyo? Kandi nyine nta kundi. So none se ubu ngubu ni iki mugiye gukora nk'abafana? Reka ikipe yanjye ibanze imenyerane, ndabizi neza ko bizagenda neza. Mwebwe ntabwo iyi ntsinzi, umva Gacuma, bisa nkaho iyi ntsinzi utabarakaje cyane kubera ko abakinnyi Yewe bacu bose ntabwo bashyashya. ndakaye. Aba Yannick Bangala ni bashyashya. Yewe aba ba ntabwo ndakaye. Rikawu ni bashyashya. Chef, uretse turi kuganira muri interview, no? Yego, uri kumva, njye nta muntu uzakora ku mureyo turi kumwe muri interview, nagucamo. Oya, ntabwo akajya kongera akanywa byeri, ariko akaduha amahoro. Ubwo uri kumva, njyewe niyo mpamvu mvugisha abafana bamaze kwitereka. Nk'uyu mufana yazanye icyokere ku menyo, ntabwo namuvugisha. Ari kuvuga byeri, ikaba ariyo yumvikana cyane kurusha APR yatsinze ibitego. Wowe rero oya, wa mufana wowe, nzakwakira ikindi gihe mugire. Yego, ndagira ngo aba bantu babanze bitereke, tugende n'abantu bitetse imirongo migari y'igihugu. Ariko n'izina ry'Imana, ubu nanjye Oya, noneho iyo abareba batishimye, nese ninde muntu wakwishima? Ntabwo njye nababara, kuko nabonye umupira ndasanzwe mbona. Urumva? Uyu mupira ntabwo wari usanzwe uwubona. Ntabwo wajya kuvuga birya bakinaga gipira ndaguteye iwacu. Bakinnye umupira, twatsinzwe turushwa, nta kundi. Baba we! Icyo kibaho. Aba ni abareyo, barababaye. Habamo ibintu bitatu: gutsinda, gutsindwa no Bari kunganya. Naribi, reka numve se ntare. Intare, karibu. Intare. Oya, reka nsuhuze intare. Zose intare ko ziri mu bihe byiza. Kandi nanjye Mwarimu. Yo, oya, oya, oya. Cyane kabisa. Niteretse cyane. None se kipe ko muyinyuzemo kweri, mukamutumya abantu bababara. Mwabigishije umupira. Mbawiriba. Yego. Gahunda ni ukwigisha. Bazapfa, urumva, baziyahura imyaka yose bazapfiramo. Reyiziriki, tujye mu busesenguzi. Ibi ngibi nzicara nsesengure ibi ngibi, turi kuganira n'abantu twumva amarangamutima y'abantu. Njyewe umwana awufite, ariko se mwebwe murabona ahubwo reyiziriki yenda mwayitsinze pe, ariko mwebwe Umuntu wayisutse. Bamara imyaka 2 badakina. Igakinisha abantu. Oya. Bize ngo ni abahanga. Abahungu banjye, ba bakinnyi ba Rayon, Paul Ngange ntabwo bagomba kumukuramo, na ba bakinnyi baguze, ahubwo bagiye bakora amakosa. APR ni APR, intare ni intare, tuzahora tubatsinda. Twajya gukina twabakubita ibitego bitanu, twongera bitanu, tubongeza, tubongeza. APR wababonye babatsinda, ntabwo bari kudutera ubwoba. Nta match n'imwe mwarimu. Ariya ni amakosa bakojeje ikibuki. Hagati mu ntozi. Bose. Bageze aho ko bari intare. Bakoze mu kanwa k'intare. Ariko rero irakomeye. Waguze baro, ngewe twarareba mu mujyi. Umva, twahuriye mu mujyi, waguze baro uzayiha umuntu. Reka nkwibarize, ubundi Rayon urayica hirya.